Iyi radio mwumva ni radio Inkingi, Inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Kuzi radio Inkingi basubije muri kumwe na musabye na Gaspar. Turi kwa gatandatu ku itariki ya kabiri kwezi kwa 9 muri 2023 ndabasuhuje. Ndabasuhuje ndagira kumumenyesha ko kuva muri iki gitondo saa 3 I Brussels mu Bubiligi habereye kongere isanzwe y'ishyaka FDU-Inkingi. Iyo kongere yateranije abarwanashyaka barenga 80 bari bavuye mu bihugu byose mu Faransa, mu Budage, mu Busuwisi, mbese mu bihugu byinshi by'Iburayi cyane cyane ariko no mu Bubiligi. Iyo kongere yafunguwe na Perezida w'ishyaka Placide Kayumba watanze icyo bita bilan, ni ukuvuga ibyagezweho muri imyaka ibiri kuko manda y'abategetsi ba FDU-Inkingi imara imyaka ibiri. Yatanze rero ibyo muri iyo myaka ibiri bagezeho, hanyuma mu ijambo rye yageze aho anavuga ko dufata umunota wo kugira ngo twibuke abarwanashyaka ba FDU-Inkingi bazize demokarasi bakicwa mu Rwanda. Muri kongere rero nk'uko mubyumva hagomba gutorwa abandi bayobozi bashya b'ishyaka nyuma yuko umunsi wose batanze izindi ngamba nshya ishyaka rigomba kugeraho muri imyaka yindi ibiri iri imbere. Reka tubaze Placide Kayumba ucyuye igihe ariko akaba yongeye gutorerwa kongera kuyobora ishyaka imyaka ibiri, uko yagereranya ibyo ishyaka ryagezeho muri imyaka ibiri n'icyo azakora cyangwa se azasubukura muri imyaka ibiri iri imbere kubyo ishyaka ritashoboye kugeraho, mbese kubyo atashoboye kugeraho muri imanda ye y'imyaka ibiri irangiye. Reka tumwumve. Placide Kayumba umaze kongera gutorerwa kuri manda ya kabiri mu kuyobora ishyaka FDU-Inkingi. Ndashaka kukubaza, mu myaka ibiri umaze watanze icyo umuntu yakwita bilan, ndagira ngo uyibwire abatwumva bilan wagezeho ni iyihe, noneho muri iyi myaka ibiri ugiye kongera gutegeka ni iki uzarushaho utakoze kugira ngo ibyo bintu bishoboke muri manda ya kabiri waguhaye? Urakoze cyane. Nibyo koko bilan nayitanze kandi abarwanashyaka bayishimiye, ari nayo mpamvu bongeye kungirira icyizere. Iyo bilan nta yindi nta byinshi navugaho, gusa nuko nk'uko twari twafashe umugambi tugitangira wo gushaka ubushobozi muri twebwe no mu bo bantu bose baturi hafi dukorana kugira ngo dushyire hamwe, noneho dushobore kugira bwa bushobozi nyine bwatuma kiriya kibazo duhuriyeho twese nk'abanyarwanda by'abantu bikuye ubutegetsi bagakoresha iterabwoba, bakakoresha kwiba abaturage, kujya gusahura no hanze no kuhateza imvururu n'intambara, bakava ku butegetsi, ubutegetsi bugasubira bukajya mu maboko y'abanyarwanda kandi abanyarwanda twese. Icyo rero nicyo nerekanye uburyo ibyo twabikoze, ntabwo ari byenyine, ni mu bo twari turi kumwe, ni ekipe yabikoze. Ibyo rero ndumva ari ibintu mbese sinavuga byinshi kuko abarwanashyaka nibo bonyine burya batanga icyerekezo cyo kumenya niba ibintu byarakozwe neza cyangwa se bitarugenze neza. Aha rero bongeye kungirira icyizere, na benshi twari turi kumwe babagira icyizere, ni cyerekana ko hari ibyo twagezeho. Ikindi rero ubaza uti ese noneho tugiye gukora ibiki? Birumvikana ko ntavuga ibiteganyijwe byose, ariko nk'abagiye bakurikira tuzakomeza icyo kintu cyo gushakisha ingufu no kubaka ubumwe muri opposition y'abanyarwanda nk'uko twabitangiye. Ibyo nibyo tuzashyiramo ingufu nyamukuru ku buryo bwihuse, ndabyizeye. Ubundi ikindi nuko tugomba gufungura ruriya rubuga rwa politike, amashyaka twese tugashobora kujya guhiganwa noneho biciye mu nzira za demokarasi, aho buri munyarwanda wese aba afite bwa burenganzira bwo kujya kwihitiramo umuyobozi n'uburyo bwo kuyoborwa. Abantu benshi barimo bibaza bakavuga bati FDU yagiye muri P4 ifatanya na ANC ama Congress, ariko ntibikivugwa, ese biracyariho? Biracyariho kandi tubitezeho ibintu bitari bikeya. Ndumva no muri mu mpaka zabaye muri kongere twabigerutseho cyane, tuvuga tuti hari ibintu bimwe na bimwe dukeneye gukorana nabo, dukeneye gukorera muri iyo platform. N'ubu kandi ikiriho, nubwo wenda hagiye havuzamo gukererwa, wenda n'abagiye bahura n'ibindi bibazo
bigatuma batayishyiramo ingufu nk'uko twakabyifuje, ariko twebwe nka FDU-Inkingi duteganya yuko nko kukerekeye guhitamo u Rwanda twifuza nk'abanyarwanda, ibyo rwose tubifatanya na plateforme P4. Nabandi rero hari siyo yonyine dufitanye ubukorane, dufite nibindi na za société civile dukorana, abo bose hari iyo gahunda dufite yo gushyira hamwe yo kubaka u Rwanda cyangwa gushushanya u Rwanda twifuza, bityo tugashobora kurwubakira hamwe. Iyo ngiyo niyo tuzakomeza. Abo dukorana nahitira bo no kubashimira kuko dukorana neza mu bwumvikane ko tuzabikomeza. N'abandi kandi tutaratangira ubufatanye bugaragara, kuko benshi turakorana ariko wenda nibira ntabwo turagirana ubufatanye bugaragara, nabizeza yuko Kongre yongeye kuduha ingufu zo kubishyiramo kugira ngo ubwo bufatanye bugire ingufu zirengeje izo twari dufite uyu munsi. Abantu benshi bajya bibaza ku kintu cyitwa All for Rwanda, nzi ko mwagizemo uruhare cyakoze ibikorwa muri iyi minsi. All for Rwanda uyisobanuye abatwumva bavuga ko ari All for Rwanda, navuga ko ari un mouvement murambara gukoresha amagambo y'igifaransa, ariko ndumva na mouvement uretse ibyo batiza abantu wenda n'abanyarwanda bashobora kubyumva, ariko ni abantu bishyize hamwe bakomeje kugenda bishyira hamwe, bahamagariwe kwishyira hamwe kugira ngo ikibazo cy'impunzi kibonerwe umuti. Kuri icyo kibazo cy'impunzi, si impunzi ziri hanze gusa, ni na wa munyarwanda wese wabaye impunzi mu gihugu cye, kuko arazwa intambike atakubereke kubera ko adashobora kujya gutora kugira ngo yihitiremo ubuyobozi, adashobora kuvuga ati aha hantu ni iwanjye, usanga baje bakahamutwara. Mwibuka henshi bagiye basenyera abaturage bakabaraza hanze n'abana babo, ari abicwa, ari ababurirwa irengero, iyo miryango yabo yose ni impunzi mu gihugu. Ntabwo nabirondora byose, ariko murumva ko icyo kibazo cy'impunzi kitari hanze gusa, ahubwo kiri no mu gihugu. Uyu munsi bafunguye imipaka y'u Rwanda, ati ushaka guhunga nahunge, dushobora gusanga igihugu gisigayemo Kagame n'abantu bakorana gusa. Ibyo rero niyo mpamvu turi kubishyiramo ingufu muri All for Rwanda, bishatse kuvuga ko twese hamwe duhurize hamwe, duhurize ku Rwanda mu kubaka u Rwanda, mu gukemura ibibazo abanyarwanda twese dufite, ari byo by'ubwicanyi, by'iterabwoba, kutagira ijambo mu gihugu cyawe, kutagira urwo ruhushya rwo kwihitiramo abayobozi n'ubuyobozi. Ibyo byose ni ibintu dushaka ko twabonera umuti twese hamwe. Ikaba rero ari nk'uku ni nk'intabaza yo kugira abantu ati muze duhurize ku kintu kimwe, tushobore kubaka u Rwanda buri munyarwanda wese yibonamo kandi atekanyemo. Reka nkomoze no ku kibazo cyitwa ineza y'u Rwanda, ineza y'abanyarwanda yakozwe na Kambanda, avuga ko hazaba inama ariko ku munota wa nyuma ikarata. Iyo nama ngira ngo FDU nayo yari yarabishyigikiye, urayivugaho iki iyo nama, kubera iki itageze ku nshingano zabo, kubera iki bayihagaritse? Ibyo twagiye tubiganiraho kenshi, burya mu nama nka ziriya zizamo na n'ibihugu wenda cyangwa se diplomasi, burya bishobora kwicwa n'ibintu byinshi cyane utapfa no kumenya wenda, ariko kuri twebwe ntabwo inama yagombye gupfa, ntabwo tugomba kuyireka, kuko ntabwo dukeneye n'ubundi yuko hagira umuntu wo hanze uduhuza. Twebwe nk'abanyarwanda tugomba kwihuza, niyo mpamvu rero twebwe nka FDU ari kimwe mu bintu dushaka kubwira bagenzi bacu kutureba ukuntu twagishyira mu bikorwa. Ntabwo tugomba gutegereza yuko iyo nama yongera kubera mu gihugu runaka, ari perezida runaka uyihaye uruhushya cyangwa se uyihaye ubwo bushobozi, ahubwo twebwe nka opposition nk'abantu bikorera ku giti cyabo muri ibi bya activisme, ari société civile, twebwe duhane gahunda tubikore, dushushanye rwa Rwanda twifuza na gahunda y'ukuntu tuzarugeraho tubyumvikaneho. Ibyo ntabwo dukeneye undi muntu waza kubidufashamo. Icyo rero nicyo duteganya kuzapropoza cyangwa kuzabwira abandi, tukareba niba babyitabira, ariko twebwe turi determine. Reka nkubaze ikibazo cyanyuma. Mu Rwanda umuntu yavuze ko
ari mu ishyaka ritavuga rimwe n'ubutegetsi bahita bamwica byaragaragaye ese abanyarwanda babwira iki baceceke buname bavuga bati nyabuna ntacyo tugomba gukora wabagirana make abanyarwanda bashaka bumva hari ibintu byahinduka mu Rwanda nababwira ikintu kimwe nta muntu uzabakorera ibintu ibintu ni twebwe tugomba kubyikorera nk'abanyarwanda nta guceceka kuko burya iyo umuntu ari kugutera ubwoba burya nuko abagutinya nuko abagutinya niyo mpamvu agutera ubwoba kandi FPR gutinya abanyarwanda nibyo igomba kubatinya kuko yabakoreye ibibi byinshi ikindi yabibye uburenganzira bwo kwiyobora kuko burya abaturage nibo bayobora igihugu biciye mu matora ibyo rero yibye ubutegetsi abaturage igisambo rero iyo gifite ibintu byakwibye gihora nyine kiguhoza ku nkike sinzi niba babyita gutyo kugoza ku nkike ni ego kugira ngo utazavaho ugira umwanya wo kuvuga uti nyamara bya bintu ni byanjye ugomba ubingarurire wazamura gatwe agashaka kukamera ibyo rero nituramuka tubirekeye abantu bakeya bamwe icyo gihe cya gisambo kizashobora kugenda kibica kibarigisa umwe kuwundi ariko abanyarwanda niduhagurukira rimwe aho turi hose tukabishyiramo ingufu tugahana iyo gahunda tukabikorera rimwe icyo gihe cya gisamba ahubwo kizakizwa n'amaguru ibyo rero niyo nicyo nabwira abanyarwanda twebwe icyo tubereho ni ugutanga urubuga cyangwa se cadre buri muntu yagitanga iki uburyo bwo kugira ngo impinduka ishoboke ariko abakora impinduka na abanyarwanda n'abaturage abaturarwanda nibo bonyine bazakora iyo mpinduka inzira yose byacamo hatarimo abaturage nta kintu twageraho ibyo rero rwose ndahamagara abanyarwanda kudacika intege kugira ngo abantu bashobore kwigobotora ingoma nka ziriya bitwara igihe ibyo ni ukubyitegura kandi bigatwara imbaraga n'ibitambo byinshi turabyibuka apartheid yo muri Afrique du Sud kugira ngo iveho byatwaye imyaka igera hafi ijana ibyo rero ntabwo ari twebwe bihereyeho gusa murabyumva hari ibihugu byinshi byagiye birwana birwanirira ukwishyira ukizana bikabimaramo imyaka irenze 50 donc abanyarwanda rero natwe ntiducike intege dukomeze kandi biragaragara yuko FPR yatangiye kwerekana ububi bwabo bwayo no mu mahanga no hirya no hino noneho nayo ubwayo mu imbere hari abatangiye noneho kushyira ubwenge ku gihe cyangwa se n'abagiyemo wenda batabizi batangiye kuvuga batari ko bya bintu tubamo ntabwo ari byo ibyo rero birerekana ko abanyarwanda nabo bahagurutse no muri FPR mu imbere hari ababafasha twese rero tushyira ingufu hamwe duhagurukire rimwe nicyo nawe ahago narivuze mu kazo ka nyuma ariko mfite kandi umwaka utaha Perezida Kagame azongera yiyamamaza akoresha amatora mwebwe nk'ishyaka FDU kuri ayo matora umurongo wanyu ni uwo umurongo wacu uroroshye niba Perezida Kagame yongeye kubeshya abanyarwanda ko bagiye kumutora akabikora mu nzira yasanzwe abikoramo ibyo tuzabihagurukira tubirwanye niyaramuka asubije ubwenge ku gihe akavuga ati nyamara dushobora gufungura urubuga rwa politiki tugatanga uburyo buri shyaka rishobora kuza rikiyamamaza na birya bita amaforumu bashyizeho kugira ngo bakomeze bacunge bakontrole amashyaka yandi ibyo bakemera yuko bivaho muri komisiyo y'amatora bakemera yuko buri shyaka rishyiramo abantu baryo kugira ngo bacungere barebe uko bigenda ibyo byose niba byemera bakemera ko n'amahanga aza kurebera bakemera ko n'umutekano w'abaje kwiyamamaza ucungwa n'abandi bantu batari abasirikare ba FPR ibyo niba byemera FDU-Inkingi tuzajya mu matora kandi tuzatsinda urakoze Placide Kayumba urakoze cyane